byose bisa naho byaba ari ibintu byoroshye kuri bamwe kwihutira kuvuga ko Uburusiya bwagira ibibazo bikomeye cyane by'ubukungu abijyana n'ibihano byinshi bwakomeje kugenda bushyirirwaho mu bihe byose byahise kugeza n'ubu ngubu barwana na Ukraine cyangwa se nanone ko ari igihugu cy'ubukungu bwagumye hamwe ku murongo umwe utambitse bukarambarara aho bitana koroha ko burenga buzamuka ngo butere undi mutaru bigaragara benshi nuko ngo bakomeje kugenda babona Uburusiya mu buryo batagiye muri byinshi ahita hagaruka ubwo ngubwo nko ku ngingo y'uko ari igihugu nanone cy'abaturage kwijandisha rinini bashaje mu Uburusiya hanyuma muri ibi byose hagakomeza kwibazwa nanone ngo President Vladimir Putin w'ubu Burusiya w'icyizera kivana hehe ko bisa naho ntacyo bikomeza kumubwira mu maso ye ibihano byose nikumbirwa kongeraho nikomanirizwa ry'umusubirizo hafi mu bintu byose igihugu cye gikomeza gushyirirwaho n'amahanga ijyana n'intambara yatangije kuri Ukraine ibyo ni ibihano mu by'ubukungu birenze kure cyane byigeze gushyirirwaho ikindi gihugu kitabuze na rimwe kuba umufatanyabikorwa w'Uburusiya Iran ariko cyo bikagusha ubukungu bwacyo bitavugwa nyamara ibi ngibi byo rero bisa naho atari uko nguko byahita bigendekera Uburusiya hari impamvu nyinshi zigaragazwa ko ibyo bihano byose by'amahanga atari ko byahita bituma Uburusiya nabwo burambarara hasi mu by'ubukungu kuko ngo niyo byagumishwa ahubwo atari nako byatuma Uburusiya buhita burambarara hasi kuko mu by'ubukungu niyo byagumishwaho nubwo ubu ngubu ibihugu bimwe na bimwe mu Burayi nabyo byatangiye kugaragaza ko bitakibishyigikiye ibihano nk'ibyo ngibyo impamvu zo kwihagararaho ku Burusiya uko byagenda kose bigaragazwa ko zikiri nyinshi mu maturufu nabwo buryamanye atari make Uburusiya busa n'ubwihagije cyane muri byinshi iyo bigeze mu by'ubukungu ubukagira ubwo rero n'impamvu bw'amari gihe kinini koko bwirengagije ibihano hafi byose bushobora gushyirirwaho bigaragazwa rero ko bwakwihagararaho bute Uburusiya kuri ingingo harebwa byinshi nkubwo ngo bwiyo birebewe mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi aho ngaho Uburusiya buri hagije bikomeye ku buryo kugira ibyaburi imbere mu gihugu ngo habeho inzara icyo ngicyo kiri mu bitashoboka vuba aha ngaha ngo hagire uvuga ko Abarusiya ubwo ngubwo bishwe n'inzara cyangwa hari ibiribwa n'ibinyobwa babuze ngo kubera ko hari ibihano n'ikomanirizwa bashyiriweho n'ibindi bihugu by'amahanga kereka ngo wenda habashije kubaho uburyo bwo kubambura n'ibyo basarura kandi ibyo ngibyo nta buryo nyine nk'ubwo ngubwo buriho byakorwamo icyo ngicyo kivuyeho harebwa nanone iby'ibanze ku ngufu n'imirimo y'inganda zabo ni ikintu gikomeye cyo kurebaho koko mu bintu nk'ibi ngibi byo gufatira ibindi bihugu ibihano aho ngaho rero byabagaze ndetse na petrole n'ibindi byose by'ibanze ku ngufu zizungurutse imashini yose y'imirimo y'inganda ibyo ngibyo abarusiya babyifitiye ubwabo ku kigero cyo kubibona bakabitunga bakanabicuruza n'abandi mu isi ku ngano nini cyane ntabwo haboneka uburyo inganda z'abarusiya zahagarara ngo umusaruro zikomokaho ube wakomwa mu nkokora n'ibihano bashyirirwaho zo zizakomeza gukora n'ubundi uretse ibyo by'imirimo y'inganda ubuhinzi n'ubworozi hakurikiraho noneho iby'imirimo ijyana na tekiniki kongeraho n'ikoranabuhanga nacyo ni igice Uburusiya bwitejemo imbere bihambaye ku buryo banafite umwanya ukomeye w'uko babageze ubwo bubasha no kukwiba amakuru no guteza akaduruvayo gahambaye mu butasi bukoresha ikoranabuhanga no gushimuta amakuru bakayakoresha nk'intwaro ku bari basanzwe ari banyirayo ni byinshi bagenzurira iwabo bikagira ingaruka mu bindi bihugu mu bice byose by'isi nta bihano bifatika biriho byabambura ubwo bushobozi n'ubuhangange babifitemo kugeza amagingo aya mu ikoranabuhanga ryifashishwa mu kurinda umutekano w'igihugu cyangwa se kurinda ikirere cyabo ibyo ngibyo nabyo ni ibintu byangombwa cyane birebwaho mu bihe nk'ibi ngibi by'intambara ibyo nabyo abarusiya barabishoboye nta bufasha babikeneraho nk'ibindi bihugu byinshi mu Burayi n'ahandi mu isi ahubwo babiteramo inkunga abandi ibyo byose tugarutseho rero bituma guhangana guhana no gukomira Uburusiya ku buryo byahinduka ibintu bibugamburuza mu migambi yabwo ya politiki bihinduka na by'ibintu bigoranye cyane biraho umukuru utoroshye uruhande bahanganye bibaza icyo babukoraho nuko bahera ko bafunga byose byagiraho bihurizwa no kubumba uyoboro wose wagiraho uhuriza ibindi bice byese n'Uburusiya bakabikora buri gihe bashakisha aho babukubita ngo bubabare bubyumve koko bisaba nyine kuhashakisha hose mu bice bya bugiraho ingaruka koko kuhabona nicyo kigoranye kwihaza muri byose nicyo kiranga ubuhangange ku gihugu ni nacyo bivuze rero hari ingano itari ntoya muri ubwo buhangange Uburusiya nabwo bwarangije kugeraho kenshi bisa n'ibigenda byiyibagizwa mu mateka ko nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bihe birebire zakoze byose zihugiyeho zonyine ukwazo ariko ibyo ngibyo zibikura muri ubuhangange butangaje zagiye zigaragaza ari uko habayeho ibicika hirya no hino mu isi nko mu ntambara z'isi zikareka abarwana bagahangana zo zikabyinjiramo nk'umusifuzi uhagarika umukino ako kanya zigatsinda intambara
zigahita zinashinga imirongo mishye sikurikiza mu bihe bikurikira iyo ntambara. Kandi n'ubusanzwe muri rusange ibintu bikomeza kugenda mu mujyi umwe nta gihinduka kinini bigahindurwa nyabyo nuko haduka intambara zikomeye nk'izi zitwe zisi maze abazitsinze nabo bakabona gushinga indi mirongo mishya ijyana na politiki z'uruhande rwatsinze. Ibyo nabyo biguma uko nguko kugeza nanone habaye indi ntambara nk'iyisi iza kongera gucanga amakarita mu mukino mushya noneho w'amahame nayo mashya yo gukurikizwa hose mwisi. Nuko bigenda mu bintu byose ku rundi ruhande byaho ubwigenge nyabwo ku Burusiya mu bijyanye n'ubukungu n'ibyo bihano byose mu kwihaza ubwabwo si ibyo by'ubuhinzi cyangwa inganda n'ikoranabuhanga gusa buriya amafaranga ayo ngayo aho ava naho yerekeza n'inzira binyuramo kandi urwo rugendo cyangwa se umuhanda n'inzira bicamo zigenzurwa nande. Icyo ngicyo kiba ikintu gikomeye cy'ingenzi cyane ku bihugu n'ubuhangange n'ubwigenge bwabyo mu by'ubukungu ndetse n'ibindi byose. Aha rero niho nanone harebwa neza uko Uburusiya bwabasha kwihagararaho koko mu gihe kinini bwarakumbiwe mu bindi byose. Iyo ni inzira Abarusiya mu kujya kwishora mu guhangana n'andi mahanga yose y'isi muri ibi bihe nabo basa n'ababanje kurebaho neza. Banki nkuru y'Uburusiya ubu ngubu bushyirwa ku mwanya wa 11 mu by'ubuhangange mu bukungu mwisi ni banki iri ku mwanya wa 5 ku ngano nini cyane y'amadevize yakusanirije hamwe mu myaka itari myinshi cyane ishize. Ayo yose ku ngano nini haramutse harebwe ngo ni ndubitse amadevize menshi y'abandi muri banki nkuru z'ibihugu ingano nini cyane yayo ku mwanya wa 5 yose arabarizwe Moscow mu Burusiya. Ibyo rero bituma mu bihe nk'ibi Uburusiya bwakumbirwa mu bucuruzi mpuzamahanga mu gihe runaka utanarebye ku zindi nzira nabo bashobora kwifashisha mu kubirengaho nyinshi mu bufatanye n'ibindi bihugu by'imirongo ya politiki yihariye nabyo bidakozwe ibya utane nk'Abashinwa ndetse n'abandi. Mu gihe n'ubu ibyo byahise bikurikirwa ku kanya no gutakaza agaciro ku ruble ry'Abarusiya nyamara iyo ngano nini cyane y'amadevize Abarusiya birunzeho gutyo nayahita biturufu rikomeye cyane ryatuma ubukungu bwabo bukomeza guhagarara bugoma mu gihe kitari gito. Ibyo ngibyo se by'Abarusiya babashije kubikora bate kugira ngo barundanye amafaranga yandi yose y'amadevize y'amahanga iwabo bakayashyira muri banki nkuru yabo? Aho ngaho urafata nk'igihe ibigo by'imari byose n'abanki z'Abarusiya byose byakumirwa kuri iryo soko mpuzamahanga ntihagire ibikoranire na busisigara hagati yabo n'amahanga. Ibyo bisa naho nta kibazo byateza Abarusiya cyane mu gihe kinini kuko imirimo yabo n'ubundi bayikomeza. Amadevize yose bakeneye banki nkuru y'Uburusiya akaba ari iyabaha. Amafaranga yose bakeneye y'amahanga bakayabona. Ibyo bikabagumisha ku isoko badakeneye kureba nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo zibahe amadolari yabo cyangwa se n'Ubushinwa ubwabwo ku mayuan kuko yaba ayo madolari y'Abanyamerika, amayuro y'Abanyaburayi n'amayuan y'Abashinwa ayo yose Abarusiya bayifitiye ku ngano nini cyane barayarundanjije mu gihe kinini bayafite ku ngano ifatika ku buryo mwese yose mu Burusiya ariho abarizwa ku bwinshi kurusha ahandi hose hasigaye ku mwanya wa 5. Gukinga imiryango rero cyangwa se guhagarika iyo mirimo yose y'ubucuruzi n'iya banki n'ibigo by'imari by'Abarusiya ibyo nabyo bihita bihinduka ikintu cyagorana cyane muri ubwo buryo. Ufite amafaranga menshi y'ubwoko buteye kimwe nayo ukoresha nawe ubwawe nta soko umuvanaho. Ibyo ntibikunda mu buryo bwakorohera kuko menshi muri ayo mafaranga aba ari ku ruhande rwe yarayahunitse ntabwo isoko ryakomeza imbere muko bikwiye. Byasaba ko rihindurana ry'imikorere n'imiterere cyangwa ayo mafaranga ubwayo agahinduka ateshwa agaciro ngo avanwe ku isoko iryo rikoreshwa ahandi si inzira yakorohera uwo ari we wese habe namba. Nibyo urebye mu bundi buryo ntabwo ibihano n'ikomerwa mu by'ubukungu bishobora gusiga ubusa uko byagenda kose nanone nk'ubwo ngubwo ubukungu bw'Uburusiya byabusabye kwishora mu ngamba nshya no guhiga amadevize menshi cyane mu myaka yakurikiye 2014 nyuma y'ibihano nanone umurundo bashyiriweho ku ntambara bari bamaze gushoza nanone kuri Ukraine bakigarurira intara yayo ya Crimea. Ni ibihano n'ubundi byari bishyizweho ngo Uburusiya babwumvishe mu buryo bwo gutandukanya ibigo byose by'Abarusiya n'isoko mpuzamahanga na business zabo zose zihagarikwe cyane cyane icyo gihugu harebwa gikomirwa mu mirimo yose minini yinjiriza Uburusiya menshi. Aho ngaho ni business nk'iby'ingufu birimo gaz na petrol kimwe n'ubucuruzi bw'imbunda na technologies z'intambara ni byo birimo akayabo ku Uburusiya. Kugira kandi ngo n'imirimo yose yazabanye nayo ihagarikwe ku isoko Uburusiya buhombe koko nubwo Abarusiya babibonaga kandi banabyiteguye koko ariko ubukungu bwabo hari uburyo bwahise bubanza guhungabana n'ifaranga ryabo iruble ritagaciro bivamo ko ibintu byose bihenda imbere mu Burusiya n'ingano y'ibyo bwacuruzaga mu mahanga iragwa ni inflation yazamutse ku Barusiya kugera kuri 16% mu bukungu. Ibyo ni ibihe birangwa n'iryo zamuka rikomeye cyane ry'ibiciro no kugwa kw'agaciro k'ifaranga mu gihe runaka.
16 kwijana bari janisha ritoroshye kuko bigereranije ubwo wenda no muri ibi bihe nk'ubwo biri kuri 7 kwijana gusa kuri leta zunze ubumwe za Amerika ariko n'uwo mutwe w'abanyamerika basanzwe babaturage ubwongo bwo bahita batangira guta 16 kwijana rero bya inflation ku Barusiya n'ijanisha rihambaye ibyo rero na Barusiya bemeye kwishora uko nguko mwihangana n'amahanga bararangije kubikuramo isomo rikomeye ryakurikiranye n'icyo gihe cy'ibihano byo mu 2014 ibyo barabibaze neza nabwo ubwo bazahita babuze ruble ryabo guta agaciro icyo ngo barasa n'abakireka ku bwende ku bushake kuko ntari cyo bahita bagikora hako kanya ariko intwari isumba zose kuri bo aho bahise babona noneho bafata umwanzuro wo gucuruza gaze na petrole byabo mu madevize gusa amaruble kuyabishyuramo muri iyo myaka yose barabyanga urabaha amadevize nuko babashije kugenda nabo barundanya ku bwinshi kuko yayandi yose akoreshwa mu bucuruzi mpuzamahanga barangije kandi ibigo by'abikorera imbere mu Burusiya bahagarika ibyo kuguza no gukoresha amafaranga yose ava mu bufatanye n'imikoranire n'ibigega mpuzamahanga ayo bagurizaga amahanga nuko nayo bayagabanije kugera nibura muri kimwe cy'akabiri andi yose barayahunika bazigamira ibihe nk'ibi ngibi bari bazi neza ko bizagerwaho nyine ubu ngubu mu 2022 uvanye icyo ngicyo kandi nabwo ubucuruzi bw'imbunda n'ikoranabuhanga byabo byarazamutse cyane mu bufatanye n'amasoko mashya kugeza kuri 70% uvuye mu mwaka w'2015 hanyuma mu gihe bihugu byinshi mwese imitungo yabyo n'ubu ngubu bibitsa hanini mu ngano nini cyane y'amadolari y'Abanyamerika haribwa uburyo bwo kubikamo uwo mutungo ku bihugu cyangwa se amahitamo mu mafaranga ubwo ngubwo bayabikamo mu buryo buba bwabazwe neza haribwe ku madevize akoreshwa cyane ku isoko n'ubucuruzi mpuzamahanga hafi 60% by'ibitungo y'ibihugu mwese n'uko nguko ibitswe mu madolari y'Abanyamerika icyo ngicyo n'icy'Abarusiya bakirebyeho neza kuko ngo bakeka ko leta zunze ubumwe za Amerika ari nabo bangira amadolari yabo nyine ibyo byatumye bagira amakenga ko hari ikibyo ngiby'Abanyamerika bashobora kubikoraho mu kubahombya byanyura no mu gufatira imitungo yabo ibyo noneho mu kubikwepa Abarusiya bahisemo kubika imitungo yabo mu buryo butari bumwe babivunja bimwe ngene muri ayo madolari y'Abanyamerika ibyo ngibyo biba 16% gusa ku mitungo y'Uburusiya muri za banki 32% bishyirwa mu mayero 13% amayuan 6.5% mu mapaundi y'Abongereza 10% mu yandi madevize y'amahanga atandukanye naho 22% by'iyo mitungo yose y'Uburusiya bivunjwamo zahabu ni ibanga na tekinike bikomeye aho ngaha Abarusiya bitabaje mu guhunika imitungo yabo muri ubwo buryo budashobora kuba bumwe buhagira ibyakorwa ko kanya ngo bihite bibakubita hasi mu gihombo ku gihugu aho ariko nabwo byakwibazwa niba imitungo nk'iyo ngiyo n'ubundi ku ijanisha rinini mu mayero n'amapaundi by'abanyaburayi nabyo ntacyakorwa ngo bibe byafatirwa cyangwa bihombere mu zindi ngamba nazo zashyirwaho n'abanyaburayi aho ngaha ariko nanone nibiragoye cyane kuko Uburusiya bwagize ibanga rikomeye amakuru yose ajyana n'ibyavunjwemo ayo mafaranga yabo mu gihe ku bindi bihugu abari amakuru yagiye atangazwa akamenyekana kuri bose byafata igihe kirekire mu buryo nk'ubwo ngubwo kandi mu gihe hagana mu 2014 37% bya gaz yose y'Uburusiya ariyo yacuruzwaga mu Burayi iyo ngiyo yaragiye ingano yayo iratumbagira kugera kuri 47% ahubwo abanyaburayi abariyo barushaho gucungiraho ku ngano nini cyane ku buryo bagorwa cyane ubu ngubu no kuyihagarika ngo babone irindi soko ritabahenda nk'iryo bafitanye n'Abarusiya gutandukana n'iyi gazi y'Abarusiya ni ihurizo rikomeye cyane ku banyaburayi nubwo bagenda nabo bashakisha uburyo bayigabanya ariko nabyo ntabwo bituma Abarusiya babura ahandi bayerekeza hariho n'isoko rinini cyane ubu ngubu bafitanye n'Abashinwa kandi mu gihe kirekire bisa no kwicara hagakorwa imibare myinshi cyane menyeshe koko kugira ngo haboneke hari ingufu nke Uburusiya akaba ariho bwakubitwa ngo icyo bukubiswe bucyumve koko noneho bubone kwicara mu biganiro naho ubundi cyabukorwaho ngo buhagarike imigambi yose bwaba bufite ahariho hose icyo ngicyo gisa n'iki gishakishwa kuko byinshi mu bihano biriho abisa denshi butumva ngo zibubabaze bikwiye koko nubwo nabyo atari ubusa iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positive BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira na ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Barizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 050 waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 27
cyangwa nanone kuri 0788 44 24 63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.